turi mu rukundo. Yego. Turi mu rukundo, turi gukundana. So one day ava home akomeje nyine izi yavuye iwabo. Yego. So aragenda amara hano iminsi igeze muri tata data. Ataje wawe. Ataje kundeba. Yego. So ubwo urumva amaze kumara iyo minsi yasubiye home. Urumva babyeyi nabo no guhangayika banafite ikibazo like umukobwa bro. Umukobwa bya nyinshi ku mukobwa noneho. Umukobwa bya birenze. Hey man. Baby no nagarutse like n'ubwoba iki man fo ubwo phone mama barayifashe abahise ajya mu ma missed call. So baby uwo munsi twari tumaze kuvugana nyine nge missed call ya mbere kwa kundi uburi mu kazi kumva libira guhamagaye ngo kari umuntu ngo twashakaga kukubaza ngo ari ikibazo to kugezaho ngo kaduha amakuru ye kuko tureta twigendera like nk'umuntu nta kintu nishinjaga nabwo bonari kugira ngo uvuge ngo ribu kuba waje ngo ndagifite nta kintu nikekaga ko nakoze like nari innocent. Ya man ngo baraje rero turahuza n'ibire mu kazi bisanzwe babanyicaje muri kebu za modoka zabo za vani zabo. Man mbaza ngo nigeramo byagenze ute. Yes, reka nanye basuze nzi bifurize gukomeza kubuga neza. Aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo reka nkongere mbifurize gukomeza kugira ukwezi kwiza ukwezi nifuza ko mwe mudukurikira ndetse n'abandi baduhanga amaso kugira ngo mujye mugiramo ibyiza byinshi mujye mugiriramo umugisha. Reka mbere gusuza abantu ari mu Rwanda aho twe dukorera nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda nsuhuze n'abari muri diaspora kwako tumba nzi neza ko mudukurikirana umunsi ku munsi mbabwira ngo mushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Instagram twitwa Maisha Entertainment 150 aho ushobora kudusangiza ibitekerezo byawe ndetse ukatubwira ngo mu nkuru tubagezaho cyangwa se mu nkuru muba mubona tuba twabagejejeho niki twakongeramo niki twakuramo kugira ngo tujye duhana ibitekerezo ndetse tuzamurane muri rusange. Aka kanya aho twicaye mu Nyakabanda ahitwa kuri Urban Breeze ni ahantu bagufitiye serivisi zitandukanye zirimo nka sauna na steam ndetse na massage n'abahanga mu kubikora ndetse n'abahanga muri iyo serivisi. Turabibutsa yuko tubafite na promotion aho ushobora gutanga amafaranga 10,000 byonyine ukaba wahabwa sauna na steam igihe cy'ukwezi kose n'andi mafaranga baguce cyangwa se utanze. Nimero telefone yabo ni 0794 2960 86. Aka kanya twakiriye umuraperi bamwita Wolf Stranger. Uryabye mu bimasa ndumviriza untera na kopu ndaziwuruza undi mu ahesheke musinyira mfite na mpana mumuririra na wizo ndi truck muhaba inzira n'umujizi wofu na mananiza ibyo mwigize faka ndabahanira mu bikorwa bipfe mugaragira byononotse igeshi bubaririza na riga zitaka ndabadirisha sinepa mu gupima mwahirira nuko mutsimba shababa tamurutsa bateye mama hiti munyemerera tujye up na keshi tunaririra minage dufite ibitangirira tuvuge wofu ubatangirira. Ya amen. Ati wofu ni ubugira ute ubatangirira nako numva nawe ushaka kuzaza kubizishyira ku rundi rwegura ana we music tugomba kwita up one fame you know ni up hold ni hejuru cyane for sure. Wofu meze ute se jam girl man life is a Gucci. Ya neza nari bikabise gushimira alamani sometime arabikora udashimiye se ubundi washimira nde wamugabo duhuze umwuka tutawuguze gitare se gitare aba yabikoze man tuba tugomba kumushimira kuko aba ari girl. Uri umuhanzi navuga ngo mu maso yanjye ntabwo uri mushyashya kuko nigeze kujya wenda nkurikirana ibikorwa byawe bimwe na bimwe ariko nyuma yaho abantu baza kukubura irengero ejo bundi nibwo nagize gutya
nza kubona ikiganiro wakoze amen uvuga ati I'm back again atariko ibintu byari so muri iminsi yaciyeho byari bad ati kuba mutarambo cyangwa se kuba narigaragazaga nuko hari utundi tuntu nahuye natwo turancharinginga narindi mu nguta ndende bro narindi mu nguta andi ubuhagaze mu nguta ubureba ikirere gusa n'abantu muri kumwe gusa ariko utareba hanze ngo umenye se ni bande bari yo hanze bi life bimeze bite urumva uburiyo nyine like man umuntu yisanga ara bor umwe for accident bitewe na mistake cyangwa se wenda kuba wabeshyirwa n'ibindi bintu kangombwa ko wajyayo yamen byari danger byari life is bar man I don't know can tell you jeep byari fo byari danger byari fo hari ibintu mujya muvuga ariko abantu bakabifata nkaho abari ngwenda bari nko kugira ngo muryoshye inkuru aho bagaruka kuvuga ngo ni nkuta ndende ngo utashobora no kuzireba ngo ziheze ngo urebe igicu gusa bro ese koko ni man ibaza ariko abarushagwa kunorona ndicaye like imbere yawe yego ndi kureba abantu hepfo ndi kureba hejuru nkareba ibintu biriho nkareba wenda niba ari tree ngibiriya giturakira hari nsina zigaragara nkabona abona namabati izindi nzu so ilageti ya majesh tuita majesh ni kwikosi nyine mba wallahi ara ni kwikosi man komeze igiye kingana gute man I spent there 11 months amezi 10 na 10 wallahi ndiyo for man narindi kuri talent jour ya lomba like nkuko wabibonye mu kiganiro nakoze ubutaha ya numukobwa kabisa like navuga ko twari turi mu rukundo yego turi mu rukundo turi gukundana so one day ava home akomeje nyine izi yavuye iwabo yego so aragenda amarahani iminsi igeze muri tatadata ataje iwawe ataje kundeba yego so ubwo urumva amaze kumara iyo minsi yasubiye home urumva babyeyi no guhangayika banafite ikibazo like umukobwa bro imyaka urumva kimwe ku mukobwa noneho umukobwa biba birenze man baby none agarutse like n'ubwoba iki man for me ziba zitandukanye for me bakubaza ati se byagenze ute ukababeshya bikagira na for me uzaba kumanyagura na for me uzaba gutera ibikashi ba mase wakiye baby yahageze before you come asobanurira sibyo mane umubyeyi aba ramwawose atangiye kumukubitagura ababyeyi urabizi baba batandukanye mane atangiye kumukubitagura rero baby nagushidikanya nta nukubona ukuntu yisobanura mane ubwo fone mama wabo arayifashe abahise ajya mu ma missed call so baby uwo munsi twari tumaze kuvugana nyine njye missed call ya mbere so baby bamaze bakibibona bahamamagaye batangira kumbwira nabi batangira kumbwira nabi bambaza ngo uri nde ngo ndi nde mana ngiye kubasobanura bati ubwo uyu mutipe niwe wari wagiye kureba so ubwo ni kukwita baneka bamenya home birangira bamfashe banshinja nyine ko ndaike bwo gufashe sangahe man nindi mu kazi ari ndi mu kazi ari ya Iremera so kwa kundi uri mu kazi ukumva libira guhamagaye ngo kari umuntu ngo twashakaga kukubaza ngo ari kibazo to kugezaho ngo kaduhamakuru ye kuko tureta twigendera like nk'umuntu nta kintu nishinjaga nabwo bona ari kugira ngo uvuge ngo ribu kuba waje ngo ndagifite nta kintu nikekaga ko nakoze like nari innocent ya man ngo baraje rero turahuza n'ibire mu kazi bisanzwe babanyicaje muri kebu za modoka zabo za vani zabo man mbaza ngo nigeramo byagenze ute imiryango ya bahise bayibanira imbere bro bamaze kuyibanira imbere kirandenga mu modoka none hari hicaye mu mumeri niwe nasanze nari nicaye aha umumeri yicaye namuzi nabona bazi ndababwira ati se bimeze bite mumbaza uwo muntu nisubiriye mu kazi ati tuzi ikibazo cyawe mbaza nta no kumbaza
ati we cecekere icecekere tuze ngiye cyo nongeye kubona nabonye batsi modoka duhubuka mani bazi ko banjanye mani nibere job mani boss nanamenye ngo ndihe wallahi mani urumva ikintu byari problem ubwo ariko yari mere uwo mukobwa ubwo yari mere uwo mukobwa ya yari mama we ari mama we urumva we yaranzi amafoto yanjye yari ari muri phone yo mukobwa so niko kunjyana nyine ndagenda manuka ngo bandega ngo ntabyite so ntabyo nabyita ngo gushimuta ntabwo sinzi ukuntu nabyita wallahi man manuka gutyo man ngeze nuze like duselle nahita brigade sibyo ewana batangira nyine muriraho n'abalala dore ngo ngumuskera ngo mu gihugu nishaza ryinshi cyane abari abaniga bafite ishaza rya ejo ni wese no kujyana imageshi ari ko numvisha uhita kwapi numva na mana spendinze one week ndi brigade after nyine nubwo bandegera ipo mani mba nubwo nahise nyine bandegera urukiko bandegera urukiko rero iyo bakuregera urukiko wagiye parike mani itukomeza nyine itumanuka tu itumanuka ubwo wama none ngi wari uri talent jour kugiye bayinkireho nagenda burana urumva byari fest iyo nyuranya unyuranya bawutangiye kwimana ubwo urumva nubwo like mani ntago navuga ni bwo bwa mbere mani ngiye nari ngeze agashen nari mfite mu nakantu ka kono kuvuga ibintu byinshi cyane bitari byo wallahi so ubwo bahise bamanura rero wallahi nabyo byaguhaye isomo mani ubwo mba ngezeyo bona ya gate barayifunguye mba ngezeyo bagifunguye wa muryango mani uzi ngezeyo bro numvisha umusatsi umvuye ku mutwe mani numvaga life irangi narebye inyuma mbwira contract by ntago nyiri wawe eyi mani gusa ubwo wakinjira mari utekereza iki kubona nyine life ari bad ubona byakurangiriyeho so narinjiye nyine muriro n'abantu benshi mana yari isi y'abantu b'ibipara n'ibipara kuko hariya ntabwo batereka umusatsi buri muntu wese yaba umusaza yaba mu usore ni urupara none waba warabaye ibikara harimo abogoshi mani bafite imashini tu utanga ibiceri cyangwa aba ari ubuntu ubuceri si ubukora hari amafaranga ntabwo yemewe bakogoshera barakogosha nyine biba mu cyumweru mwiyogoshesha kabiri ibaze bro imana ajyaga ndeba umutwe wanjye nkabona wabaye n'itsima kubera kubona buri munsi mani ifite ipara bro mani kandi mu buzima bwanjye si nanga igipara nanga ipara kabisa igihe cyose mba ndi kuri rugo ahubwo ndashimira kuba nta munyamakuru wiyuje kwibaraguza ngo nkoreshe interiviyu nawe nari kumuha kuko nari nsekeje mani ku mutwe ya nahuriyeho n'abasani benshi hariyo abaniga nasanzeyo natekerezaga ko bariyo numvaga barigiriye hanze karafashwe abahungu baratse kandi bicaye muri iki gihe bari ninjiye none hari umutipe wa ruguru ya homu twakubitanye n'ubwo yari yarambwiye ngo yagiye mu gisirikare amasaha moyize ni ganje moyize yagiye mu gisoja koko sinabimenya mani none ngeze namusanzeyo turarebana wumva yari yarabaye igikara nta muntu niwe nzira ariko ndi gutekereza nawe ariko ari gutekereza kuko ntabwo yimajinaga ko njye naba nagiye yo deya mpano ubwo turebanye nyine birangira araza ngo ni wofu ntubwira ati kuva icyo gihe nyine ubwo urumva iyo ugeze ugasaba umuntu muziranye ntabwo uyikora nko kugera ugasanga nta muntu uzi ahita amuflexinga nyine ukavuga ati reka turye isheni ntajana ubwo niyo desitine yamena usangamo ngo ni abamoriki oya bamoriki yansanzemo yagusanze ahubwo umuntu nasanzemo ni titi brown na motion yansanzemo ya nuriya wari uhagarariye ibintu by'abamisi igeze kunsangamo ahita yongera arasohoka yaraje ya bo bari babaye mu buhebuzi reka tubere kuri titi brown kuko we yarafunguwe titi brown twarahuzaga bisanzwe tugiye nko kureba movi ko hari ama tv screen mureba movi yo muri yo twarahuzaga nyine nicaraga imbere yiwe twaramenyanye nyine umuntu aba afite umwanya w'ubusa ari intebe bro haba hari udutebe
ahubwo suti utishyuye harakora isukari hakora isukari urumva ho kwa kundi uvuga ati nshaka nko kugura agapentro sibyo nshaka kugura agapentro ni ibiro bibiri by'isukari ugakaraga umuraba cya bitatu cya bitanu bitewe na bora agiye kukuzunga uburyo imeze wowe ukamukaraga isukari nyine tusukari n'ibyo biceri ya ukuntu ho amafaranga buzomama zifite no mu byumba byanyu ine isukari mbandaga sikutuntu twa tuba tukuri ku musego bro ego komana yanjye tuba tukuri ku musego ijisho mana ari nya kamera bro abagohekura mbandaga mana ubujura bro ujura buriyo mana nawe bakwiye rebye da kubanda yanjye abari ibisazi ubwo igihe kirageze bibaye ngombwa ko unavayo aho bamure kindi nigeze kumva ngo bari barabaye ngo abapasiteri niko wajya wakoze ikiganiro yarabwirizaga bigakunda yaransekeje mase zukurura bivuga gusa nyine tari inkwamye like kuri bariko hejuru ngiye kubona mbona like hari san hari ku cyumweru abantu bagiye gusenga barokore abarokore sinzi uko nabonye pasiteri bafite mbona ni bamuriki imana ari kubabwiriza nka pasiteri ndavuga ati cyaze bamuriki ari afite imana tutazi ariko batamo byarantunguye nyine like nk'ukuntu tumuzi nanga ibyo natuye muzi wo nyine I'm so surprised uwo mukobwa se witwa ko wagushyize mu cyaha cyangwa se witwa ko yaguteye muri ibyo bihano yigeze aza kugusura ndi hariya ya yaraje araje ahubwo anaje menye ko ariwe sinajya no kumureba Babiro si mpamvu nagiye kumureba se wabyumvise ko yaje ntiwajyayo bakubwira umuntu waje kugusura yego mwanjye muri cya kimikoro urwo rupebi rwa ntiwabibaza nawe ukuntu watekereza kumva ngo ikibebi cyaragufungishije atereyo cyaje no kureba like ugiye kubona aka kanya wicaye baraje barayoye muri vani ugiye gukoresha ni umuntu uwo muntu uzi ko mani like atari yaje kukureba bro byari bibabaje mani njye nanumvaga no kubyakira bigoye kuko numvaga birenze tu gusa nyine ntago nagiye kumureba umeje yibara gusa nyine n'amagaza ndamukatira ntanubwo naje bazivuga koko ngo muri wowe uri harimo amaradiyo bro harimo amaradiyo kabisa hari abo bitwa abalapi bwiyo wabuze ewana bacodore baba bambaye utugofero bameze nk'utu bavuga ati ni witwa gutya nko kuza amazina baba kuza amazina oya baza muri se haba hari utugari njye nabaga mu kagari kitwa tudwubake akagari kitwa tudwubake kabagamo nyine abajenosederi nyine n'abandi bantu basanzwe ya niko nabagamo nyine ubwo bo ikintu bahita bakora bahita amazina yabareba akagaruba mu nyine baba bafite amanuzi ya amalist so bahita baza mu kagari kuguhiga nyine wabuze bahita bavuga ati sinshaka kubona n'uwo muntu aba ari uburenganzira bwawe ni uburenganzira bwe nese wajya gusurwa ku mbaraga muhita mubwira ati namutaye mu bigori ntago nshaka kuza kumureba ntago ehera nase nkwama ndikwamera ati saje kunyibaraguza iki ako nyine nsose yaransobanuriye ambwira ukuntu byagenze ko natari we like accident numva ko bya accident nayo impamvu zitari turongera turasubirana ubu muri kumwe ntago ko ni icyana cyanjye cy'ubuzima aha ni icyana cyanjye kimeze neza uyu munsi umeze neza ndabona ko n'akaruhuko karagarutse aba pipo ntibabireba mba mfite umuntu wanayeho ku mutwe ubuse mubabwire bamwita n'umubebi wana ukora ku mutwe wanjye bamwita Diane akorera mu Gatsata yego sibahazi nawe uri uwo mu Gatsata nanjye ndi uwo mu Gatsata nizo hood nizo zone uyu munsi wagarutse muziki cyangwa se wongeye kugaruka muri uyu muziki usanga umaze kugeramo abahanzi batandukanye kandi nabo wavuga ko ari new generation kandi bafite bavuga ko ngo bafite imyuka kuko uyu munsi niba hariho icyitwa ngo ni Saga witwa Zotrap ndetse na Ish Kevin ndetse n'uwitwa Horix bose ni abahanzi bakiri bashyashya nkeka ko ushobora no kuba warabamenye uvuyeyo ubundi njyewe
ahantu nzise wa muzabyina nago muzi nk'umuhanzi nyine ubwo niba yaraje kumuhanza afite gusa babirimo fresh nibakore ahubwo ngiye ikintu ngiye kiba kiri kumbabaza nk'umuntu ukunda umuziki man ngiye nkunda umuziki birenze ndawukora ndanashona ababizi barabizi so ngiye ndi kubona abantu bari gukuzuza amahani music mbona basebyanya iki man ubundi muri music nago tuba dukwiye kugira ifiti na man niba ugize chance ukazamuka ufite genge yawe ushobora kuzamura cyangwa ukanaha umuntu support pana kwirirwa wibaraguza amahano tu ku muntu biriya bintu ngiye nkayishima nkayishinge yishi twarahuje cyane mu studio agiye atandukanye sibyo ukuntu muzi ntago ngiye mba numva urashita uramuniga bamuvugaho nzifata nka shit man mani tu birasa birana birarapa na utabirapa bro na utabirapa birasa nibitse mura kagutashona mani bitadirimo y'iminota 8 nje nana bakubita iminota 8 kuko nje ndandika mani nje ndu mwanditsi se ushano ngere ngo kubite freestyle cya flow aho bita flow kuko singa basoja fest nuko yarabikamase unjije binure pampaje desa n'imfura yihanure kaposhi byindutse cyabure nchaka kubona usifumbire ntabire nabahinzi mashago ndetse nabashumba mu miko kiniga bikayire umubye ubwo yiri wahinga mukubwira ibyana ne tugutinya cyamucura kirihe nyihibicere igisumbe kimire kiri gukina byo n'imitimbwe kamone hano washizira kwije nabasoje dutera byo rip mu kwemeza fanduka vunika inugu botine mujugunye yaheze misaho mukurure ngagafemi kubufuka nkuruze ngombe mbapige birenze muturune Bisi majina rii nyende, jira ngombo ni ifemi mbihembe. Majini mwa mwenye ishamu, babjo rinki mkairu kahu. Uficha azgi huu, kwisha kusakirabi izi huu. Teki miya ausiri, nishane nabara pamba amabi. Basige ngini shkituru kabuji. Man, tura akura bro. Kwa na ufiti jinyori rija tanchi. Hey man, shazari wari hari bro. Wari ingaji. Awaperi chiru chituranga. Ni shaza. Ni shaza. Chakuri inumuriri mbabitari mishaza na wabjarjo. Nde like ubukurikira soro kumva bene bari munaye kugenda avuga aho nisha za manje na mu hanzi mbaca gutiro beef yego ya respect them mundu kuntu baba bakoze nyine ukabasha kujya up ngicyo nanga mani ni ibitutsi bana kumva umusene yakoze ingoma yakumvishwe na public umusaza umukecuru hari umuntu ubukwamye home avuga ati na like nakunze ziho example cyase nakunze Holix yewe bapeti nyine mana akajya kumva usohoye urunu mana ni cyizere bakiguteka kariza mana yego nabyo birashoboka ngo gaki none zera bifu buri njye ukuruma mona bakabikukemeye nk'abasoja mana bapeti babiri bazahurire bato bamenana imitswe bashwanyaguzanye Be mani kutwicira entertainment mani umuziki turi gukora ubu numvuga no hanze nago tugikorera u Rwanda gusa ubwo rero kuza mwe bibara gusa ibitutsi bari kwisebya mani nibo baba bari kwisebya nago nibo ubwabo kugiti nibo baba bari kwisebya uri uririmba indirimbo utuka umuntu nago gutuka mwamumeze nk'injije imyembe mani nyo muratukana ubundi umuntu ufite ubwenge nishi nishi nago ajya apfa kubatuka mani nshaka kugira ngo uze kunsubiza udaca kurone cyangwa se umbwiza ukuri uyu muziki wa new school uyu munsi turi kumva abantu bahungu bakizamuka amen ndetse na old school amen ubwo ngiye kuvuga mu old school burambanzamo bitwaga ba tough gangs ngafata bara ba bulldog ngafata bara ba pifra I know them abo bose ba kavyo nabande bose ndabaza iyo muziki ufashe ukahuza ni uyu munsi ubona itandukano ryaho ririhe Man kera nabwo barakoraga itandukaniro rya mbere rya kera n'ubu ngubu twareba ku mafuses icyo kintu cy'ambere views cyageza cyo kuba zari hasi cyangwa abantu ba producing ndimo bari zari yako zari hasi wasangaga umuntu azwi n'igihugu cyose ariko ingoma yo kuri YouTube ifite n'ibihumbi 40 ubwo se izo YouTube bari bazi ko za producing aho nabyo nabyo bari bazi nyine ikintu ndi gushaka kukubwira twagize iterambere yego icyo ni kintu yacu iri app Rwanda ruri up nihese batatuze ngo hambwire ni buhaze ubu kuri uyu munsi Riderman yamanuka akagihuye ugafataho na zero trap akajyayo bakabanganya audience kare aba bapeti bazwi keje nago bazwi mu ntara man ninde se ubazi yangize ngo bazwi hano keje man hanga keje bazwi nyamira bafite ubuntu bufemu bwa hano hafi
aho bikintu nababwira cyo ibakore boro za fresh zibajyane up hose man akore boro izumvuga n'umuntu wese apana gutukana man ora tuka fem uratuka uwo mupeti wawe kandi uri gutukiramo na fem abantu se abantu batekereza ibyabo man ari nabantu batazi zo beef mwirirwa mwirirwamo wumva ibitutsa kaboga se muniga nimbobo ko numva abatukana bino bitutsi bimeze gutya n'abantu bose babazi birango bya beef rakareka ari umuntu utabizi iyo umuntu utabizi rero abayumva nyine like birabi proje bakora nibyo kumvuga n'abashumba mani naga ari byo kumvuga n'abantu bano bano bashyashya oya ndi kuvuga bari apeti bari mwihangana eh abasaniwe bari gukora ibintu bya fresh I don't judge them bari gukora ibintu bya fresh kintu ndi kubabona aho bari gukora gusa man sinzi ukuntu nabivuga nyine no kwigarika ibigarika turabibagirwa hano mu rwanda iki yabyo ugasanga nabone bitwa ngo nabarinjindi bari bivanga ku muziki yabo ni haba harimo nk'impamvu ishobora gutuma bose badatera imbere kubera yuko bose umwe yaririye ku ruhande rw'undakarira ku ruhande rwe bigatuma bitazamuka bakaryana mu mpande se buri umwe arya ku ruhande rw'undi mbese umwe akumva ko atarimbana n'uno munsi undi nakumva ko atamweza nayo korabo biriya bintu ntagafu abantu bafite iyo myumvire ngewe nana bafaka abafaka man ubundi ukuntu bimeze muri no music akiryo bakagabanye man right now ufite fm uri kwirya urumva guka yarafashwe nkarira dadje ngo ni manike man manike ni umurezi man yari umuntu wapi twakoranye indirimbo bro ihira muri studio man ejo ndi naturutse hari ahaboro ejo ndi naturutse hari ahaboro ji tukajya duciringa bisanzwe namfata duhuza sasoye urutare safashe fembo ubu ni mu kivuga yego ko bana yanjye ni ukumuhamagara bite wowe fresh blow amakuru ni meza bimeze bite ko wabuze bro ndahari ndaje mvugisha agahita kuko bari biriya mbibona nk'ubufumana nafata femi n'abarenzi ku bwa gadi bw'imana wemera ko bishoboka birashoboka cyane so ikintu mba nanjye mbavugiraho n'imana bagabanye mani kwiyemera mani nakubita flow zanjye abantu bakavuga ati wowe ngwino nkutemo ibiceri ugere kure mani ya ese King James ni kamara wagiye kumumanaginga nta bantu bahari barenze King James umufungo benshi none se kuki nyine wumva ko ntago ari kamara ahubwo abapeti nk'abarangiye nsigaye mpita mbafaka mani nize mwandikiye muri mesaje nkakubwira ati peti yangu urumva wabyimbye ejo bundi wanamanuka byimba uturike for sure ubu ngubu ngewe nta muntu nyisenga usibye imana mani yamen uyu munsi ngo kugafata ngo ni ukwambara ijipo bigeze kumva zuzuye ucapu nawe abikomozaho atabazambara ariko atariko murabazi sinshaka kubashyira ku rutonde mani umva gute ibyo bintu by'iminsi ngo biriho cyaze mani nabonye nyine ukuntu nge meze ntago nemeranya n'ababikora kuko nge nandukanye nabo nge nkunda ibyana mani for sure nge nkunda ibyana mani ndebe icyana nkabona ko ari fine aya nese ubwo niba uri umuhungu usigaye wambara ijipo ubwo bugikunda bambara ijipo bagenzi bawe ushaka guhora mu ijipo wenyine ari ibigezweho cyane ntabwo uzi ko bajyaga bavuga ngo iruminati ngo ibaho ibyo ni ibishaza mpamvu ushaka ngo ubona ngo ari igingo ry'iki ngo ukajugunya hehe ukuntu njyewe mbyumva ku giti cyanjye bro ibyo njye mbifata nk'ishaza mpamvu iniga yigize ingore mpamvu ubu uri resohimana ubu uri nigayi bici buri nigayi bici ubyumve niba uri nawe uri nigayi bici yamen wowe uri umugabo mpamvu wowe uratera nagutera ubwo se wowe watewe warabaye nk'urukoko cyangwa se urumonyo niko navuga njye mbafaka mani I don't like them because I'm different them ngo bitanga umusaruro ngo uyu munsi ngo abagafite ngo nibo bitwa ko nyine ngo babishokeyemo cyangwa aho kugira ngo mbone uriya mufungo uturutse muri biriya bintu nkunda umuziki mu buzima bwanjye nawe reka nkavuga ati reka njye kwikorera ibindi bintu music igenda urumva levo mbyangaho mani aniga bayigize ababwabwa nirwa ngo kaniga kambaye ubukanzu iki mansi gende ubutinganyi nkabona cyaze naho nzabakorera ingoma mbafakinga nk'uko nakoze ingoma yitwa faka bici kabisa nabo nzabateraho
mba fucking mbereke ko bigize bambara ubusuti abakambaye man drip presidents ari za boom man bajye bambara drip bareke kwambara amasuti ya bro aho ri negambaye man suti ye waragoswe wallahi yabikomeye uyu munsi bamwe mu bahanzi cyangwa se abanzi mu kizamuka muri rya mukimara ha mu buryo bw'imyambarire ha mu buryo bwo gukora izo ndirimbo ha mu buryo bwo kugira ngo mukore izo video byose ni bushobozi bubavamo kandi bisaba kujya muwe mwakoze no gukora cyane iyo uyu munsi umvishe ngo umwanzi nka element ngo yakoze video ngo ya miliyoni 30 koko ubone ibone koko yarazitanze cyangwa ubona arimo no kugira ngo umuntu yikire cyangwa se akomeza akora ama headline umva ukuntu bimeze man miliyoni 30 man ntabwo mbyumvise ho bisubire yavuze ko irandirimbo yakoze yitwa yitwa Mirere 30 oya nako miliyoni 30 kuzigabanya miliyoni 30 ah mani bara ariko ntabwo yavuze ko niba ari z'amanyarwanda since mvuko nje nagatwiko nagatwiko merane 30 ah ngo niba aramaze gutega indege ngo akidekarara asubwo usibye izo miliyoni 30 irangoma yebora yazinjiza biragoye ariko ndabona imaze kugira mu 1900 igiye kuza miliyoni mukanya niyo se ariko mane mujye mwumva ko ari udutwiko mane wowe people uri kundeba kuri kamera nshobora kuza nka gufera nka kubwira ati nge mfite ifungo mfite dola aka kanya uri kundeba naguzi oya mfrom naguzi wala have so ushobora gutekereza ati nibyo kuko uri amunige yaragaze yeah. ako nayo gishishoza mane mu mutwe wawe abantu bakabatware nka panda gari mane ntano babashuru bashoreranye n'inkwavu mani mu gushukwa ukabyemera uri umu people wica ati yaragafashe yaragafashe elementi ntagaruka kuvugwa ibaze wallahi think about it ese niba mutemera ko last mani wo azarakubwira ko ari umu producer mwiza byo byo ndabyemera respect to him ukora ibintu bya fresh ako nyina njya ko ngaka kumba mbona ari nk'agatwiko k'ibyo ah ka miliyoni 30 mba mbona ari nk'agatwiko amare nk'agatwiko usa era nazitanze nyamuse nyira miliyari usa era nazitanze nibyiwe nibyiwe cyase akaba nafite amafaranga menshi I don't charge him sinzi niko fiwe byanashoboka kimwe ko ya yanayikora gusa nje ku giti cyanye mba mbona nyine aragatwika kugira ngo akomeze avugwe padu kuri ku imana subwo nago bibona amaniga ari kwifotoza yigize nk'aba mama ngakomezwa ngakomeze avugwe ana barasta mani binigaji oy uri le sukhi mani wirwa wigize mani wambaye ubushako bose mani bw'aba baby mani nguvugwe mani mani nkunze kureba tiktok ngareba inega yambaye safuriya bikagucha nuko kugira ngo ngabone fame umuntu w'umunigambaye safuriya ari kwibaraguza mani si content is ni content ariko mani wambaye safuriya ute mani ari ibintu ngiye ndabika ben wah kora ni kibazo kuri wowe papi nde naga ari kibazo kuri je ahubwo kuri we nese ni nje wambaye iyo safuriya aba ari ikibazo niwe kuri we nyine umurebye arasekaye nababona ari nk'idage arebye agapfa gukanda sa nyine nawe akabyungukiraho nyine mu bugoryi bwiwenda kabona ubwo bufungo ariko se ah ibintu mba mbona bidakwiye kwiniga man we wambaye isafuriya muri video uri kwigaraga mu isafuriya ngo we ngusetsa abantu ah ibintu naga for that uyu munsi ufite icyo nakwita ngo ni epi nshyashya ushaka no kudroping ari wari dropping nari dropping zase sigaye bahe nange ngiye bya byanshanze ufite ipi itwa singala senga ala yego ufite track eshanu nara dropping ze iri hanze iri out man rero boro za fresh man rero boro zirenze ibyo iza abantu bari gutekereza ro hit za dance kino nabashishikariza n'ukuzumva ngiye no kubatama ama video yego yamen urumva nene arakwamye ndi ara fucking press none nakizingahe inye hariya shahara ne maze nko kwandika ngoma 70 nuko nagoske buke kabisa nsetse natangira eh man turabanditse rego umuntu abafite umutwe eh zimane ibintu nakandika si usubira ho kajya gushaka icyo gitabo wampa sha mafite nabahungu benshi wapi man usimamvu nasubiye se nuko naka kanya narara nzanditse nge ndu umwanditsi man nge ndanaziririmba nico nge nago proje bura ngo numva ari ibintu birenze no by'umuhanzi ngo yakoze ngo fame ngo ngagiye stunga sande ngo proje ya karira ngo yari hit
uburu muswa muri wowe n'undi nago wagakoze ku mahirwe twe turakora man you know life irimo shit nyinshi irimo abantu benshi bandaga irimo iki sugwabura ubu ni nko kubona waje naja kukurebuka buri cyumbaze ngo ufungo mbuje cyo mubaza na life iri hano hanze imifungo yarabuza abantu irirwa na buri kureba ala epfo abyorere bro buri yamazo niki wabwira umuhanzi mugenzi wawe ushobora kuba aronyuze mu buzima ushobora kuba nayo waranyuze mu uyu munsi ewanje namubwira ewanje urumva nari innocent ako we byibuza ashobora ko yarabuciyemo yakoze abamanyanga akintu nabagira inama no gukatira nyine akamenya ikintu cyamujyanye akakirinda man ko pano hanze zarasoza yogoswe zirakudoda sabarara sibabiza zirakudoda ahubwo ikintu ngiye mba mvuga wowe cunge man be careful ya menya se ibintu ndimo ko bitemewe finali ni iyi mana ari abantu benshi cyane bakora ibintu bitemewe babishimiye ngo imifungo bari kuryanga imifungo ndi kuyirya ziyugiye kwicara ukamedita ikigore avuga ati subiyo nikorera akazi gaciriritse mfite amahoro baricuza benshi cyane babona buca amahirwe ko bavara mu gipangu mani ngo baze batangire new life babibuze hari abantu ba burundu munari burundu wabaye gikara babaye bikara abantu babaye bikara ubuno basa abantu bamagerageje babayeho nabi uri umupipurawo ufite umuntu uriyo warabwibagiwe ingari ku buroko bwinshi cyane faka mani ibyo bintu ntagashaza asura umuntu wa imana ugira icyo umugenera niba yaranakoze mistake mani yari umuntu wa mana abantu barababaje mpamvu kubavugira so hari ukuntu njya numva wenda hariya ndabizi neza ko hari abantu wenda bagira uburyo bwo kuba bafite access yo kuba yahamagara nk'umuntu uri hano hanze ari ngo amwohereza akantu wumva umuntu ari wamwohereza akantu ubaye ugafite kuko arabataza ubuzima bwa rumuntu yagwamagara ngo reha nk'iyi ngo nk'iki ntabwo nshaka kuvuga ngo kiba kimbaza iki imana ikintu ngo kiri hariya ngo kiricaye ngo ibintu byarakaze hano umuntu aricaye imana kuko ababaye imana umuntu aricaye kuko ababaye nawe afite izo mbaraga zo gukora ariko nta buryo yakora musure imana sura umuntu wawe imana ujye kureba umuntu wongera umwereke urukundo byibuza nanapfira azavuga ati nari mfite umuntu agiye gupfa avuga ati na famiye mfite aspendenze imyaka icumi veni uraho ngo nkwenkwe ngo ndamukuyeho amaboko iki mani ibyo yakoze byose byari amakosa yego kandi nawe wakosa bitewe n'impamvu cyangwa se byakugiye mu mutwe ariko ikintu mba numva ntabwo umuntu aba akwiye gutererana umuntu mani ese wowe kuva wavuye hari umuntu urajya gusura mani ngiye kuva ntagiyeho nagiye gusura umuntu umwe njyana nagiye gusura umuntu umwe mani abarishaza nyine like ni umwaku narasubiraho bitewe n'impamvu cyangwa se nshara ati mvuze umuntu nabi ariko wajya ni umwaku ntagaruka uvuga ngo wazanye imbunda ngo ndakurashe niyo uruburanye neza wakoze icyo cyawe urataha icya mbere ni ukuba wowe ufite mayindi zawe uvuga ati njya inikoti mfite ibyo nzavuga ukora icyaha ufite mu mutwe arenze ukajya imbere ukagaragara nk'umwere ukabagira abasazi umuntu ararengana ukitahira kandi icyo cyawe ndara yaranagikoze nawe mezi inoza y'iminsi mirongo itatu yose yagiye yamaramo ntawe ngewe se ko nagiye njwajwata ntazi ibijya mbere twaririmba gishene evide ndirimba gishene birangira nyiriye noneho by'ukuri mani yari uko n'abasa ntiwandika sori ahariyo ngo akanwa kararema mani ngewe naririmbye ibintu bimba mani we ndirimba ari ingoma dufite ya sayifa n'abandi batipe benshi nyuma ndirimbamo ngo ndishene ngo nambaye iroza birangira narabikoze mani ibyo bintu ndabiririmba bitarambaho mani hari n'ingoma yitwa bize navuze ati abaniga bose bari prison barababaye nagiye kubyirebera nsanga ibyo navuze ko byari cuvu uyu munsi buvuga ngo wafashe umwanzuro wo kuba n'umukobwa aramutse anagusuye wamwaka n'ibyangombwa rero njye mani ndi innocent nabaye inzira akarengane bro njyewe nararenganye nabyumvise uyu munsi umukobwa nyine bavuga ngo ntabwo wakora ikosa nk'iryo wakoze ubushize kandi mfite icyana cyanjye kiramagije abo bandi si ubwo ntibandebere kure mani njyewe narabikemuye mutanze akibamurikire se uzagishyira mu mago ukiri mu mago cyangwa ubu aya turakundana sha bro mu mago harabura iki narabicyamamare
Uyemirirwa nyinwa ahantu hose bazibyina wofu bazibyina. Tegereje kumushyira mu gari kwamamaye. Oya ariko nafashe nyine mfite ifungo rirenze. None se ubu ngubu ugira ngo kubaka ingomani ni kumunwa. Ati ngiye no tubane. Ase ngo kwa hari urukundo ngo byose ngo bishoboka we kuki ni wo mukundara mutamushyira mu rugo ibintu byose. Ibintu byose birashoboka ariko hano biragoye bro. Nanjye ndi kubihigira mu muziki. Ndi gukora ibintu birenze aba people bizabanyura. Ya nanje bakama nyine like salute nanje ngafata keji nje usibye ko nanakorera keji cyane yanje kuri ije yanje nciringa n'abanyamerika benshi batamoring bakambira turashon like kuko nkunze kuririmba nkoresha ikinyarwanda bumva mutwongereza ducyakambira ati ma nagomba numva ibintu ririmba kuko ntago nzi language yanje ariko ukuntu gwa muri beat beat burasubyumva yego urumunyo hanze uri umunyamerika urumunyo gwamo nabi twabyumva tukakuvugiriza buza danje kuko nubwo naba numvisha English yawe hakumba numva ko gwa mu manota beat ya so baravuga ati respect yo boy rapper fresh ya man tukana ku musozo w'ikiganiro cyacu sha kugira ngo wibutse abantu aho bakusha kuba bakuri indirimbo zawe kugira ngo bajye baguteza n'imbere wa mfura mazina ni Wolf Stranger nkuko mubizi. Yes, YouTube yanjye ni Wolf Stranger. Ni Wolf Stranger ya man gisamagwe cyangwa si kirura nago za SoundCloud na za Spotify indirimbo zamaze kugeraho. Spotify ngiye kuzaploadinga aho nibyo ndimo gusa diyo maka ziriho YouTube ziriho banamfollowinge ku mbuga y'abantu twatwikire mbate n'ibintu birenze aha nimutanyereka yo love se ubwo nzabatamishaza none nzabatamishaza rirenze minota 50 mani ngo akoze igidirimbo ngiye minota 26 ngo urumva ngo ari ibintu wewe wicara nyine wewe utari umuhanzi wumva ari ibintu birenze ariko njye nakora ni minota 100 none se fasi ni ziri mu mutwe ibyo ndirimba se njya kundandikirwa njye ndiyandikira nakora n'indirimbo yisaha man byo nta bintu biba birenze ubwo sibyo ni ibintu birenze yego kubira ku recordinga take ushyira mu pause ahabi nako ni nurushaza ibintu n'ingo by'inyuma bira bimpamvu twanga kubikora basani ari gihe nshobora gukora indirimbo ari nziza pe ako karambirwa kuyumva umva yatinze kurangira niyo mpamvu twe dukora ingoma ntoya ntago ari uko tudafite imyandikire njye nshobora gukora ingoma imara iminota 2 cyangwa 3 atari uko nabuze imyandikire kugira ngo ako kantu kakuryohere naririmbye ujye uga playing again ako ni nkuru ikintu yego izajya ahubwo baza ni kansa ikintu kitarangira bacyumva igice bacyumva igice ah karekare baze kumva ingoma ugahagarika kaza kuruka tamatwe yamenetse reka nzakomeze ukongera umeze nka season uri kureba mane azi ndirimbo kuke ne ndirimbo uzafata ubuzaje nufata urundo rw'iminota 26 abari cyose uke no tuntu twiza duceya ya uririmba akaririmba gaflow kawe akavuga ati cyaza aka gaflow ni neza karangira wowe urajya gukora indirimbo imeze nk'umwandiko ni cyaho umwandiko ikibazo wo reka ngushimiye ko umwanya wawe wafashe kandi nize neza ko ibyo byose bari abanyarwanda nsi neza ko nabo muri imisi nago bakunda umuntu abishyanga se nago akunda ibintu by'umuntu babeshye nzi neza ko baza umuhanzi uririmba ibintu wese babyumva wese babyumvisha ute ku giti cyawe muraperi koko wa fake ne baramuzi bazi namwe baza bashakije film nabo barabaza ako man rega umuntu yumva flow ku giti cye yumva flow wumvishe flow yunze kuba nakubeshya ari kumbwira ati nawe ukabeshya ibintu uba uri gukora nta n'ibirenze ariko nagutayemo wumva ibintu utatekerezaga ko ngiye kuririmba wumva ngo utayemo ntabyumvishe kabisa wereka ngushimire wakoze cyane kuza man thanks nawe kabisa no kepa